nitwaga ijisho nasangire ne numutwe ndoringa nshira amaniga yange we namanukaga mvuye kumubumbe ngiye gucomesha amaniga nageraga aho ntindabica se aturatwica ati ni kwihene ihene wayimenya se ihene ni senkise ariko ndumugore w'iyiniga nari umucama we none uyu munsi turabakoze b'Imana Imana ihabwe icyubahiro yari iniga yange twapofokaniye mu muhanda twakundaniye mu muhanda gupofoka ni ikirimi cyo mu kiderenga arapofoka arambira ngazakira no mu mago none uyu munsi amago yacu ejo bundi kurenya zaburi nshya maraso ya Yesu dufite indi sura mu maraso ya Yesu twiswa yandi mazina mu maraso ya Yesu dufite indi sura mu maraso ya Yesu twiswa yandi mazina haleluya imani simwe maraso ya Yesu twiswa yandi mazina maraso ya Yesu arahindura maraso ya Yesu mwana w'Imana dushimi Imana data yo mwijuru itagibura kubigenza amazina nitwa Jire hakora Imana yabana ni papa Fabrice ni umukristo w'itoro rya rubonobono paruwasi ya Gatsave Imana iduhana umugisha tunezezwe n'Imana yacu Imana rubasha ikura ku cyavu haleluya ushimwe Yesu Kristo Imana ikura mu bubobo Imana ikura abantu mu kiraro Imana ikura abantu mu bubata bw'ubusinzi nanjye yarantabaye ndashimira Imana rurema intaruye mu kiraro hariya kwa mirimo mu rufunzo puwaruru niho niraririraga nirirwa muri gare n'umusitari n'umuniga ariko nijoro nkagangika ku ikarito mu rufunzo Yesu Kristo ushimwe Yesu Imana intaruye mu burayi intaruye mu nda ya zimatimba la farasere no mu migina aho yabanye nanjye Imana ishimwe iratabara nikaruhura Imana ishimwe turagushimye yuko aturuhuye inyubakira urugo nararutaye imyaka umunani irongera irarwubatse Imana ihabwe icyubahiro nitwa papa w'abana Imana ishimwe iyo niyo mana yo urakoze Yesu Kristo mu nda yazo ku giti cy'inyoni mu bujura twabayemo ducanga akazungu k'ibibiriti n'imifuniko ya fanta twiba amafaranga y'abaturage ariko Yesu kiza Imana ishimwe nanjye ndi Imana ikijije muri iki gihe uhabwa icyubahiro Yesu Kristo mwana w'Imana haleluya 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 ndi umugore w'iyiniga nari umucama we none uyu munsi turabakoze b'Imana Imana ihabwe icyubahiro yari iniga yange twapofokaniye mu muhanda twakundaniye mu muhanda gupofoka ni ikirimi cyo mu kiderenga arapofoka arambira ngazakira no mu mago none uyu munsi amago yacu ejo bundi kurenya z'ukwa 11 twari turi muri fete twujuje imyaka 16 haleluya Imana ihabwe icyubahiro ndashima Imana ko ntahantu kuri itagura umuntu ntanahantu itamushyitsa twakubitanye ndindaye na wari imbobo arara mu rufunzo rwa puwaruru nanjye ndara mu muhanda nicuruza twitwaga abadandaza amagara uyu munsi nabajije abakiri mu buraya bambwira ko ngo uyu munsi bitwa indangamirwa ariko twebwe izina ryacu ryari ry'abadandaza amagara Yesu nkuye mu badandaza amagara arahabwa icyubahiro merutse kugira indaya zimwe nganira nazo kubanye mvuye muri radio muri studio barampamagara barambwira ngo dusengere kuko turagowe ibiciro byaramanutse mbabajije ibiciro numva byaramanutse bari gukorera 500 bakagarura ariko twebwe ibiciro byacu byari hejuru ya 500 ndashimira Imana impamagaye ibiciro bitaramanuka Imana ihabwe icyubahiro ndashimira Imana indengeye haleluya jambo ry'Imana rivuze ngo iki hano mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo mu bice byaho 8 umurongo waho wa mbere haravuze ngo amanutse kuri uwo musozi abantu benshi baramukurikira maze haza umubembe aramwegera aramupfukamira aramubwira ati mwami washaka kunyiza arambura ukuboko amukoraho uwo ni Yesu arangije Yesu aravuga ati ndashaka kira ndabishaka kira uwo mwanya ibibembe bye birakira mu mvugire ngo amena
uwo mwanya ibibembe bigira gute yemwe natwe duhuye na Yesu adukijije ububobo adukijije uburaya uyu munsi turi umuryango w'abana icyenda tubyaranye imyaka icyenda hari abana bane bari mu mashuri turashimira Imana haleluya Fabrice yujuje imyaka 16 turashimira Imana ko nta munwari umugi dufite nta ndaya dufite Imana iturindiye abana n'abanyeshuri bari kubaha Imana Imana ihabwa icyubahiro kandi buretse no kudukura mu buraya Imana yakoze n'ikindi kintu gikomeye iratubwira ngo bakijije umwuga mubi mbahaye umwuga muzima uwa mbere nimugende mwamamaze kuboko kwanjye buryo ngira neza haleluya uwa kabiri iratubwira ngo namwise fitemo umutungo kandi fitemo ubutunzi uyu munsi wanone Imana yadushingiye iduka turakorera hariya muri floor ya kabiri mu muryango wa 51 turi kwambika abageni bakagubwa neza Imana ihabwa icyubahiro Imana iduhaye iduka Imana ituvanye mu bubabo n'uburaya nawe n'ahantu kuri Imana itakura umuntu nta n'ahantu Imana itashyitse umuntu inyuma yanjye hari umukozi Imana witwa Alex wajyaga arazipfumura Imana imume haleluya twajyaga dukubitana twebwe turi indaya wavuye kuzipfumura Vuye gukora gusa kamajipo y'abakecuru ariko Yesu nahatakura umuntu yimusi wanone nawe numukozi w'Imana nawe afite byinshi agiye kubabwira mu giheke Imana ihabwa icyubahiro ariko ngo Yesu amanutse kuri uwo musozi ngo mube mbaraza mupfuka imbere nk'uko uriya yaje akanje imbere abwira Yesu ngo Yesu ko jama yakize n'inigaye bagakira yimusi ukaba warabahinduriye amazina ndetse n'isura Nanje washaka ubembe bw'uburaya bukambaho nanje washaka ubembe bw'ububobo ndetse n'inzoga bikambaho ngo Yesu avuga ngo ukiyemwe aravuga ngo ndabishaka mugire gute abaraha bose bemerewe amahirwe yo kugira gute abaraha bemera amahirwe yo kugira gute mani habwe Imana turagushimiye murimo nuwawe kandi Yesu hereye ku munsi watangiriyeho agakiza ukageza uyu munsi ubwami bwawe n'ubw'amahoro haleluya kandi uracyahamagara bo kubwinjiramo hano hari abarushye babemezwa n'ibintu bitandukanye njyewe n'uyu mugabo wanjye twari tubemezwe n'uburaya n'uwobo ariko buri wese afite ibimubembye kandi ndagushimye kutangaje itangazo ry'amahoro kuri uyu mudugudu kuri iyi paruwa haleluya kuri iri torero rya Gashekero utangaje amakuru ku Banyagashekero bari bari hirya y'itorero uravuze ngo nabo urabishaka ko bakira ni nayo ntego yo guhamagara ndetse no guteranya ndetse no guhamagara korari kaza ahantu nuko wabishakaga ko bakira ndagushimye kubw'umugaragu wawe ukomeje kandi ugiye gushyigikira ugakomeza icyo wagambiriye kandi ukagisohoresha umuravayo n'umwete tugushimye byose bibaye kandi tukuragije n'ibiri imbere byose ukomeze kubikora nk'uko wabishatse mu izina rya Yesu amen tashimwe nitwa mu rwana shaka Alexis mbarorwa mu itorero rya Muhima ndi umupapa Yesu abaho umugisha dushimiye Imana iduhaye umwanya mwiza nihabwe icyubahiro dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero ibice bitatu murongo wa 9 urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero ibice byaho ni bitatu umurongo ni wa 9 urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero ibice bitatu murongo wa 9 Bibiliya iravuze ngo umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nkuko bamwe batekereza ko iritinza ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umurimbuka ahubwo ishaka ko bose bihana mwakire neza ijambo ry'Imana tugiye kubaganiriza ijambo rifite umutwe uvuga ngo Imana yacu irihangana Imana yacu irihangana ikihanganira umusambanyi ikihanganira umujura ikihanganira umurozi ikihanganira umusinzi kazi ntakongira soresha abaturage ntakorana na leta njya kwaka inguzanyo muri banke nkerekana mwirimbi banke azakora research nyuma igasanga ni mwirimbi harimo imisaraba amafaranga nana yariye ariko ngo mpure na Yesu aranyemeza ongera umuhereza icyubahiro muri ubwo bushura bw'indenga kamere ntago bwari ubushura gusa harimo no kunywa urumogi njya nakatsi kitwa mayironge ni urumogi nararunwaga rwitwaga ijisho nasangire ne n'umutwe iyo namaraga kurumeneka mvuye ku mubumbe nagendaga Laurenti kugira ngo ntababaze isi ariko ngo mpure na Yesu aranyunamura ongera umukomere amashyi wakabyara abahungu n'abakobwa nacuruzaga urumogi rwitwaga ijisho nasangire ne n'umutwe ndoringa nshyira amaniga yanjye iyo namanukaga mvuye ku mubumbe ngiye gucomesha amaniga nageragaho nti ndabica se ati uratwica ati ni ku ihene ihene wayimenya se ihene ni senkisi ariko ngo mpure na databuja arankiza Iki jambo rivuze ngo Imana irihangana nubwo uri hano urumogi rwarakumenye amaso isigara yarakuzengereje itabi ry'ubugoro ryarabamenye hari n'ubundi buyoga buje vuba twarakijijwe ngo bwitwa dunda ubwonko na yewe muntu
ngo namukubita umwice ngo nibuye ngo nanyira ntare ibyo byose Yesu arabitemba ugahinduka icyaremwe gisha urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye abakorinto 5:17 yarabandikiye arababwira ngo umuntu yari muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gisha ibya kera bikaba bishize donc ntaga bicyaremwe gisha imbere gusa mu mutima n'uyu muntu w'inyuma araprofita ongera umumpera icyubahiro Imana iri hano kugira ngo igukize ibyo byaha ni we wenyine wavuze ngo abarushe abaremerewe bamusange abaruhure ndibuka umunsi ntazibagirwa ni umunsi nanyweye urumogi rwitwaga ijisho ndarumeneka njafuri cyo gengeze mu gatsataho natahaga nsanga umukire yashize igipangu kiza ku muhanda ahashyira imbwa ebyiri z'ibisore urumogi rurambwira ngo mwana jameni ntiwi ngo ziriya ni ihene ngo zimwibuze ijyane muri aprofiye mbona ni ihene z'ibisore mpita zishyira no ku isoko mbona imwe barampa 40 ndomboka gake naye nzi komboka ndashimira Yesu ko sigaye nomboka njya kumukorera ndomboka gake ya ngo nzica kiriminwa rimwe nzijyane mu aprofiya imwe iramuka yari nciye ndebye nsanga ni imbwa urumagi rwambwe ngo ni ihene ndashimira Yesu bohora ibyo inkoni zananiye ibyo ibyananiranye byose mu bihereze Yesu ashobora ibintu byose Yesu ndi ku ijambo rivuze ngo Imana irihangana Yesu yica icyaka cy'ibyaha akica icyaka cy'ubusinzi umugabo wanyweraga iza yose Yesu akamwemeza umugabo agahoza igikoma sasaza amanywa yambaye na karuvati kabwira madamu we mama kadubira ati hoza igikoma yambaye na karuvati sasaza amanywa ndashimira Yesu ndibuka muri ubwo bujura bw'indanga kamere munsi ntazibagirwa n'umunsi nari ntemewe mu majyi y'epfo umuntu arambwira ati hari umuntu woroye dendo 700 uzakodesha dayihatsu tujye kuziba nkodesha dayihatsu umushoferi w'igisambo tugeze mu majyepfo aparika dayihatsu nka sayine z'ijoro ndurira ngeze mu gipangu nsangwa umukire yororeyemo dendo nyinshi afite n'inka z'inyarwanda ku bantu boroye inka kera nageze mu nk'inkiravumera ivumereye nyirurwa abwira umugore ati ndumva hano hantu hashobora kuba hinjiyemo igisambo ati mpereze itoki umpereze n'umuhoro itoki ni sitimu arasohoka ngo acekinge mbona ari bunteme mpita ninaga mu nkesha tunini mfunga amaguru neza ntega amaboko nk'amahembe y'inka arabarasanga zose n'inka abwira umugore ati twigire kuryama zose ndabona ari inka bageze ku muryango bimwanga mu nda bimwanze mu nda abwira umugore aramubwira ngo ndumva afite ubwoba ari butwire abagore rero ni abahanga burya baciye n'umugani ngo ukurusha umugore abakurusha urugo umugore w'umuhanga aramubwira ati ubwoba twibyigiye kirekire jya ukubita inka imuyibara uyishyira ku ruhande bagore ni abahanga bagore ni abahanga nawe musore uri ahangaha utarashaka irinde kwishingira ariko wimariye ati ukubitiye kabiri uyibara uyishyira ku ruhande atuhita umutema ndavuga ntarantemye tu mbwira Imana nti mwami Yesu nari narigeze gusengaho nyoboye korari y'abanyeshuri kuri Apekitumba mu karere ka Rulindo niho mvuka mbwira Imana nti mwami Yesu wibutse korari y'abanyeshuri nayoboye ntaragwa ukibuka imirimo data na mama bagukorera ukankura nzagukorera akubita inka ya mbere yibara ageze ku munana arananirwa ananiwe mpita mukubita icyo bitaga sikive mukubita wesidoro sikive nuko mukwepa wesidoro nuko mwihisha arazibarasanga zose ni inka abwira umugore ati twigire kuryama zose ndabona ari inka bageze ku muryango bimwanga mu nda aramubwira ngo nambye utu bwa kabiri ndamucamo kabiri bamaze kuryamanurira igipangu mbwira umushoferi nti ati imodoka twigiye kigataza kuntema ndashimira Yesu ko amaguru yanjye ari mazima ndamuvinga nkatwara ubutumwa hirya no hino uwo wambabariye ari hano muri kino gitaramo cy'abera ngo nawe aguha agakiza rumogi rwakumenya amaso ibiyobyabwenge byarakuzengereje usigaye ugenda uhengamye nk'umuntu ugiye kwitura hasi humura Imana irihangana uyu munsi iraguha agakiza ngana ku musozo kuranguza mu mangazini atarangye ndahasimbuka umukino witwa izubwenge ndawusimbuka umukino witwa garuka usubire ndawusimbuka gutanga akazi ntako ngira ibyo nabyo ndabisimbuka ahubwo niba ku munsi umunsi nibyo umukecuru kugaseka ibyumba agurishije amatungo abiri yitwa ihene bamuha 16 naye ndi kumwe n'umujura witwaga Yesu baramurashe ntakibaho ndamubwira ni ninde se wamwise Yesu ni polisi yamwise Yesu kuko yajyaga yinjirana umugore n'umugabo akarara munsi igitanda cyabo bamara kuryama akomboka gahoro agaterura umugabo akarambika hasi agasubira agaterura umugore akarambika hasi akazinga amatera akayitwara polisi za kumwita Yesu iyo ndi mu rusengero nkunda kubwira cyangwa ndi muri korali nkunda kubwira abanyetorero ngo ubundi mwebwe mwakijijwe iki
hano harimo abantu bagiye bakizwa ibyo gukora mu nkono no kurya no gutwara igiceri kije n'abatakiguhaye twe twarindushi nageze ku rwego nyura muri karitsiye nkumva induru ziravuze bati arabwenge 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 batabyumva bati mvura yaguye bagahana sinye mvura yaguye kandi zuba ririmo kuva ariko ngo mpure na Yesu aranyemeza nawe uyu munsi arakumera agakiza hano hihishema abaririmbyi hano hihishema abavuga butumwa hano hihishema abapastori hano hihishema abadiakoni niwemerera imana imana iraguhimba bazi kuko Yesu arihangana ndi kugasa kibyumba uyu mukecuru agurisha amatungo 16,000 amatungo abiri aci nyuma y'isoko kugasa kibyumba azamura inguti eshatu ayashyira muri mugondo ya kane agaruka mu isoko mutera irirenga ndayamwima narinzi gutera irenga na guteraga dedwa kature samira gahita zanani note ndi musigayemo humura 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 ndashimira Yesu utanga gakiza agafata indaya kici cyaka cy'ubusambanyi mama Fabrice abivuzeho agafata umujura ruharwa nka legacy wibishaga ikaramu nakwibaga zeri mwe nkagutwara miliyoni 2 n'igice ariko ngo mpure na Yesu aranyemeza ngana ku musozo nakubise inkoni mu bujura uzikubise nka yapfa nafunzwe inshuro 76 ariko ngo mpure na Yesu aranyemeza ngana ku musozo uduhuriye mu nzira sinkubwira ko nari igisambo wapfa kubimenya duhuriye mu nzira sinkubwira ko nanywera umujyi wapfa kubimenya nararunyweye ngezaho ndanarutambaza ndaruviringa nducomesha yandi maniga furi ziragenda ziramfata noneho ngenda rurante ntatoneka isi kugira ngo ntayibabaze ngera hano nti ko ju batiraya ni yadushuje byarangiye ariko nsigaye mbwira abantu ngo amahoro y'Imana nabe muri mwe kuko nahindutse icyaremwe gishya aha Sainte Famille mu kiliziya niho ngiye guhita nsozereza dusenge Sainte Famille mu kiliziya nahibye umuntu 200,000 icyo genda manuka mfite amabura 6 y'urumogi rwitwa gishisho uba bikigiye barimo kumurwitwa ikivunga rutamena ke twankagura umugi rwitwa ijisho ukabona abagenzi bawe ari nka 20 kandi ari umwe humura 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 aha icyo genda manuka ageze Sainte Famille numva Daimona arambiye ngo mwana jameni ntiwi ngo injira mu kiliziya ushaka yo kurya ninjira mu kiliziya Nimundebe hano Imana yarambwiye ngo yugeze ku buhamya Satani abashaka kugira ngo arogoye abantu banje ngo ariko nanjye nzabana nawe Nimuhumure ngiye gusoza ndashaka kumva ubutumwa bwiza mu ndirimbo cyane ko hari korali najyaga mbona nicaye iwanjye ntarinzi ndashaka kuyumva neza mu kanya aha ngeze Sainte Famille mu kiliziya nsanga habaye ibihe byiza igihe cyo gutura kiba kirageze harere mu mugabo muremuru urwego nsumba akora mu rivage uyu mfuka witwa rivage akora minota y'igihumba sigaza miza 5 ajya gutura avuye yo ndamwigera ngo muteri rirenga iryo mfuka baryitaga rirenga sanga ni muremuru aransumba mva mu kiliziya njya peyage chaka yibuye ripima nk'ibiro 10 ndishyira mu mfuka w'umweru ndaryikorera ndizana mu kiliziya ndaryinjiza ndigeje imbere wa mugabo nditereka iruhande rwe mpita ryurira ndihagararaho mpita mutera irirenga 200,000 ndayamwiba ryabuye ndisiga mu kiliziya rero umufuka ariko ngo mpure na Yesu umunsi umwe aranyemeza yici cyaka cy'ubujura yici cyaka cy'ubusinzi yici cyaka cy'urumogi yici cyaka cy'isigara namwe gisigara ese mu ntore byibura amapaki 2 ku munsi ariko ndashimira Yesu ko 18 shize mfite amahoro yo mu mutima mukomera amashyi yo kabyara abahungu n'abakobwa na chanze kimiriti kari yaso wakabonye umuzungu narara 4, 8, 5, 10 cyisura abaturage ariko ngo mpura na Yesu yice cyaka cy'ibyaha izina rye nirihabwe icyubahiro ngana ku musozo mu rugo bujura bw'indenga kamere nari mfite imyaka 19 ndi umusore munini cyane wabashwe n'urumogi ubujura isigara ubwesikoro ariko ntajya mu bagore n'abakobwa muri iyo myaka 19 niho umugore umwe yanyifunze afite imyaka 40 afite 19 anyif icyo gihe nari mfite secretaire ufite masters n'umubitsi muri sansiye dukora inama kugira ngo niyo umuyobozi ukomeye hakavamo n'imyanzu
umugore arampamagara amuha nimero yanjye aribyo namuhahiraga nakundaga guhahisha imodoka nibisha n'imodoka arampamagara ngo umusure ndamusura muri weekend aranyifunga anyifunga imyaka 2 n'amezi 8 yarankubitaga ku rwego rwo hejuru uti se mwarabyaranye ntabwo twigeze tubyarana narafite ubwenge nk'ubwo abice gihe bafite ariko Yakobo yaravuze ngo mene ubwenge si ubuturuka ku mana n'ubwo inyamaswa abantu maje kwakira gakiza ndamureka Imana irambwira ngo nkuhinduye icyaremwe gishya nkorera ntacyo urebaho mu myaka myinshi nkorera Imana ndi umusore ukuze igihe kigeze ndi Mariya mbyaye kabiri ongera uyihereza icyubahiro tugiye gusenga ndashaka gusengana n'umuntu urimo n'ikino gitaramo cyabera ukeneye kwakira gakiza akavuga ati ngewe ndindushi urumogi rwaranyishe ubujura bwaranzengereje njya kuraguza isigara yaranyishe ubujura bwaranzengereje none nkeneye kwakira gakiza cyangwa se uti nari umurokore ndagwa subira mu byangwa n'amaso y'Uwiteka Imana none nkeneye kwakira gakiza gira gutya tugusengere zamura ikiganza neza Imana iguha umugisha Imana iguha umugisha ndashaka abantu bari hejuru y'imyaka 13 ndashaka gusengana n'umuntu ukeneye kwakira gakiza ibyaha byazengereje uri umusambanyi uri umusinzi ukina urusimbi ikiryabarezi cyakumenya amaso uri umuntu ukina ikiryabarezi nawe aba ari umurezi uzi umugabo ubyekane gatanu kwirwa ashukamije ikiryabarezi akiba umugore amafaranga akajya kugikina ndashaka gusengana n'umuntu urujwe n'ibyaha akavuga ati iyababariye uriya mugabo iyababariye mama Fabrice n'umutware we nanjye nimuyinteretere imbabari gira gutya Imana ikumpera umugisha Imana ikumpera umugisha abanyetore reka dukomere Imana amashyi hanyuma ndashaka guhamagara umuntu wese wamanitse ikiganza cye ukeneye imbabazi z'Imana tere intambwe nsange hano ihute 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 ntuzane icyubahiro ngo ubishyire muri logique ngo titire iyo twageze imbere y'Imana titire tuzifasha hasi tukakira imbabazi z'Imana ngwino musengere ukeneye kuruhuka ubusambanyi bwarakuzengereje ubusinzi bwarakuzengereje uracyajya kuraguza wambara ubusanga ufite amaguru meza frema ukasanga umuntu abyaye gatanu gatandatu akambara kajipo karesha nk'uru rutoki ngo afite amaguru meza ngo atereka amaso nk'inyana no urarushe ngwino musengere Imana kuruhura ngwino urasamba na uri umusinzi uracyajya kuraguza urya ubugoro wanganya ko bukwe ugambanira abantu mu kazi bawe urarushe ngwino Imana kuruhura tera intambwe tera intambwe tera intambwe ngwino ngwino wigira isoni wigira ubwoba yego rata mama niba guha umwanya nawe papa yego tera intambwe ndakiyumvamo ko hano hari imindi ushize ikeneye kuruhuka urasamba na uri umusinzi uraraguza uracyarya ubugoro uracyabetinga ibyaha byakumenya amaso y'umwuka ngwino tukurambureho ibiganza tugusengere tubwire Imana ngo ngwino uruhuriye intama yawe yego baguha umwanya abari hano muhumbika amaso umutima urimo kunyemeza ko hano hakirimo intama mu minota ibiri wigira isoni Satana arimo kugutera ubwoba ngo mabukwe nabona mpagurutse ntaranseka umugabo wanjye uri hano aziko nshira isoni nabona mpagurutse ntari mu mpinge baramukazi banjye bazi ko nshira isoni nibabona mpagurutse ntago banseka iryo nitera ubwoba rya Satani ricike uze wakira imbabazi z'Imana ngwino uratukana ugira ishyari ugira urwangano ubujura bwakumenya amaso unywa inzoga rwihishwa wanganya ko bukwe wanga baramukazi bawe tera intambwe ngusengere tera intambwe Imana ikubohore Imana iguhe umugisha kinamwagura umugi nkameneka nkajya hangu nkashyiraho inzoga yitwibuye nkayimeneka nkabona nkagenda numva umuziki ariko maje kwakira Yesu aranyeza angira uwo ndi we ampana urugo amano kubyara Imana ihabwa icyubahiro wa mushumba aha bakumere hano tayiza atarasenga ntanga amahirwe ya kabiri mu munota umwe urabizi ko uri umupagani pe nubwo batabikubwira uriyizi tera intambwe tugusengere yakuba mushumba sengereza intama tugiye gusengera abandi ntugire nagira ngo nkongeze akanyongezo gatoya we rudatakara nawe ubishaka kwakira uwo mwami Yesu no kumugarukira nimba nawe
Imani ba umugisha ariko ndacyafite gahinda ntabwo ari abangaba bane arimo abandi waje nawe sha ndakwinginze ngwino ngwino tugutangire imana yatangiriye mwene data iramugarura imushyira mu buzima rebo yambaye karuvate afite ubuzima afite icyubahiro afite icyubahiro rebo dufite icyubahiro twabaye mu buzima bubi ariko rebo turubashwe nawe ejo uzaba uri umuririmbyi uri umupaste uri umukozi w'imana uri umubyeyi mu rugo wubatse neza hindura icyerekezo nzanywe no kugutangira ndavuze ngo garukiraho kandi uze Yesu akugire neza ntawe usigaye ariko ntawe usigaye koko wambabariye ukaza waje wiruka kandi abantu bazanye imfashanga mwabyigana bazanye imfashanyo mwazana mwese ngo babatahire bashyiremo ariko bazanye agakiza ntuje ngo wiyorereho koko agakiza kaze unaniwe kukakira ubazanye ibiryo mwareba mwabajerase aba mwabashobora batugwa hejuru ngwino nawe ngwino oya ibi bintu nibyo dukwiye kubiha umwanya niwo murimo wacu reka tubihe umwanya wange naguhenda henze wange nakwinginze nimba wanatamukaga nimba nta namagambo yandi wumvise nimba uri mu byaha nzamwe no kugutangira ingaruka z'ibyaha n'urupfu ruhembo ibihembo by'ibyaha n'urupfu hano hari abantu namwe mwirebera bapfuye bahagaze iyo nzindutse nanyura hano kwa ndeze nsanga abantu babaye nk'ibikaratasi bameze gutya gusa aribo baba mwabonye abaturaziranye tuba dukubitana imitwe hariya ni abantu bategahinda nzanywe no kugutangira ndongera nkubwe ndagutangira garuka garukiraho rekeraho ngwino urangirize hano reka dusenge bavandimwe ikintu mugiye gukora ni kimwe gusa mwabyumvise ni uguhindura icyerekezo iyo imitima yanyu yajyaga iyo amaguru yanyu yajyaga ibyo mwaryaga ibyo mwanywaga mukabireka kwihana ni ukureka ubundi ibindi tuzabigisha urusengero uruhare turahari muzaza mwige ubuzima bw'umukristo mana ishobora byose mana nzima mana yarokoye abantu bari hano benshi mana yahinduye amazina y'abantu bakaba bari aha ngaha duhagaze hano waraduhinduriye ubuzima ukaduha ubuzima bwiza haleluya ukatugira mu bantu batazatsindwa n'urubanza kuri wa munsi w'amateka ndagushimiye aba bantu bagarukiye hano bano bapfukamye ahangaha baje kwerekana yuko ari indushya ari abanyabyaha nubwo batazi byinshi mu itorero no mu ijambo ryawe ariko bemeze guhindura ibyerekezo bahindura ibyerekezo ibyo bajyagamo ndabasabira ubwenge bwo guhinduka umwuka wera nabahindure bahindura icyerekezo bazabona ubuzima bushyashya kandi ubabare gukiranirwa kwabo ubuhagize amaraso yawe ubabature mu bubata bw'ibyaha haleluya haleluya ubakize watunganye ubagaruye neza maze nabo bazahagarare baguhamye bagushimire kandi abatashoboye kuza hano binangiye imitima nabo turabatangira turabagarura ngo bakugarukire baguhindukirire abatakuzi bakumenye ndagushimiye ko wateguye uyu munsi kandi gukoze ibikorwa bikomeye cyane mu izina ryawe rya Yesu amen. Muzana tugende gutya muri uriya muryango mujye mu nzu y'Imana muryoherwe hariya mu nzu y'Imana mugende gusengerwa hano ni kimwe no kugirwa inama ni ikindi
bibaye byiza abana bandika bakajya babakurikirana rwose. Ijambo ry'Imana ni imbuto itabora. Ndi mu cyahoze ari itorero ry'akarere ka Rubavu. Ari umushumba umwe wambwiye arambwira ati nubwo wahamagara bihana hakaboneka batatu, ati ijambo ry'Imana ni imbuto itabora. Ambwira ijambo ryanejeje, arambwira ngo yumvishe ijambo ry'Imana muri 80 apinga umwigisha. 86 rya jambo umwigisha yigishe muri 80 riragaruka riramwemeza ajya mu nzu y'Imana arakizwa. Ushobora kuba utahagurutse ariko iyi nimbuto umwuka wera akubibyemo, isaha n'isaha izakwemeza uhinduke icyaremwe gishya. Aha, murakoze. Iyo umuntu amajije gukira mu mwuka aranakora. Iyo umuntu amajije gukira mu buryo bw'umwuka aranakora. Ari umunyarwanda yaciye umugani avuga ngo nyiramaso yerekwa bice ibindi byinshi abyirebera. Ndabona inzu y'Imana nziza hano. Ndashaka ko dukora umurimo w'Imana kugira ngo dushyireho ibati, dushyireho sima. Murabona ko rutari rwuzura. Umudiyakoni uri hafi nanzanira igiseke. Mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo 6:10 umwanditsi yaravuze ngo kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera. Ibyo dukora none bizaduherekeza, kandi tukiri no mu isi bigenda bituvugira. Kandi gukora ntago umuntu ari uko abafite ibyamurenze ibyamusagutse, ko nta gihe umuntu ajya agira ibyamusagutse. Gukora ni ugukorera umugisha, ubundi Imana ikazabikurukiraho. Nifuje yuko twatanga ituro ryo gushyigikira umurimo w'Imana. Wagura agafuka kasima, wagura amabati abiri, wagura rimwe, watanga bitanu, watanga 20, watanga 50,000, uko umwuka wera agushoboza aba ariko ukora. Umuntu ugiye kunshyigikira ari hehe? Umuntu ugiye kunshyigikira ari hehe kugira ngo dukore umurimo w'Imana? Kandi nimumfasha, ntabwo ndenze iminota 3 cyangwa 5. Umuntu ugiye kumfasha gushyira itafari kuri uru rusengero cyangwa se gushyiraho ibati, nagere gutya hano ansange hano aze akora umurimo w'Imana. Nabahaye karibu, nabahaye karibu. Keretse wenda nk'abashyitsi banjye nibo wenda nahereza nka mikorofone akavuga ati hari icyo nshaka gukora. Nk'aba bashyitsi banjye akavuga ati hari icyo nshaka gukora. Ariko umuntu ukwiye gukorera Imana agashyiraho itafari hano, agashyiraho ibati, agashyiraho urugi, ngiki giturisho, kandi Imana irabaho umugisha. Imana ibaho umugisha. Ibyo dukora none Imana irabyibuka. Ntabwo ikiranirwa ngo yibagirwe imirimo dukora, irazirikana. Ni umwami w'amahoro. Mu minota mumfashije ntago twarenze 3. Mumfashije ntago twarenze 3. Muri abantu bakuru, muri abantu basobanutse. Narimvuze haraguru ngo umuntu ntagatanga ku byamusagutse, ahubwo umuntu arigomwa. Ukigomwa kuri kari agafuka k'umuceri wari ugiye kugurira madamu n'abana, ugakuraho 10 cyangwa 5 ukagura itafari. Murabona ko Imana irimo kugenda yaguriza n'abantu kuri Yesu, ni ukugira ngo twagure ubwami bw'Imana. Imana ibampera umugisha, Imana ibampera umugisha. Ushobora no kuba ufite 5 ukavuga uti ndashaka kwitanga 3 barakugarurira. Ushobora no kuvuga uti wenda mfite idolari, wakegera umudiyakoni akagushyira kuri gahunda. Abashyitsi banjye mwebwe, umuntu agize icyo ashaka kuvuga namuha mikorofone nta kibazo. Korari ntari nzi cyane ukuboko kw'iburyo. Nicaye mu rugo nkayireba. Imana idushoboze, Imana idufashe iki giterane cyo kwamagana ibiyobyabwenge kizakomeze kibeho. Batumira amakorari atanga ubutumwa bwiza, tugarura abantu kuri Yesu. Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha. Umuntu ukora bikunze azagororerwa, kandi gukora ni none. Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha.
Mubashitsi hagize umuntu ushaka kugira icyo avuga mikorofone irahari nayimuha rwose. Dushimire umunyamabanga nshingwabikorwa wacu, twongere dushimire Imana kandi yabemereye tuyikomera amashyi menshi. Imana ishimwe cyane. Bayobozi natwe turabashimiye kandi twiyemeje kuba abafatanyabikorwa mu nguni zose, ndetse dushimira cyane uburyo mudufasha, uburyo mutugira inama, uburyo mudushyigikira. By'umwihariko natwe muri iki cyumweru tuzatangira abaturage batishoboye mituweli 20 cyangwa abaturage 20 kugira ngo dukomeze gufatanya no mu mihigo ya buri munsi, kandi abizi ko nibi biri mu mihigo yabo ya buri munsi. Imana ibaho umugisha. Imana yakomeje kubana natwe, twongere tuyikomera amashyi, tuyivugirize impundu. Imana ishimwe. Twakire korali Betel baririmba indirimbo imwe, agakorasi bakigomwe, hanyuma twakire korali y'abashyitsi baririmba indirimbo enye, hanyuma tugane ku musozo. Yeah.
Thank you.
Turamahoro, turarugutse, turamahoro.
Yeah.
kabiri. Urashoboye. Gatatu. Noro twagi. Dose. Dose. Aha. Noro tumzini mana twa. Kurcha. Thank you.
ibimenyetso birenga kimwe birenga bibiri yuko uzatugirira neza we dufite ibimenyetso birenga kimwe birenga bibiri turabizi uzatugirira neza dufite ibimenyetso birenga kimwe birenga bibiri yuko uzatugirira neza Hi!